banje kubasuhuza kandi nabifuriza ibihe byiza. Imitandukanire y'abashakanye ni ryo pfundo ry'ubwuzuzanye hagati yabo. Isomo ry'umunsi. Nkuko tubizi, Imana yaremye muntu ibarema ari umugabo n'umugore. Bityo rero Imana yabaremye badasa ku buryo bw'imitekerereze, mu gukunda, mu myumvire, mu kubona ibintu n'ibindi. Kuri ibyo hiyongeraho uko umuntu yavutse, uburere yahawe, amateka abayemo, umuco yakuriyemo n'ibindi. Ingute rero abantu batandukanye gutya bashobora kubana, ingute bashobora kumva ibintu kimwe. Ntibishoboka kuko kenshi buri wese ashaka kumva undi uko we abyumva. Ikindi ni uko umuntu ari mugari. Icy'ingenzi ni ukumenya uko uwo mugiye kubana ari undi, si wowe. Ugomba kumenya ko uwo mugiye kubana atari marayika cyangwa ngo abe shitani. Afite uruhande rwiza akagira n'urubi nk'abandi bose. Reka kwibeshya ushyiraho ibyo wifuza kubana nawe agomba kuba yujuje. Ahubwo bibaye byiza ibyo umwifuzamo ni wowe wagombye kuba gishakamo cyangwa se byifitemo. Ibyo akora cyangwa se ibimubaho ugomba kubyakira no kumuha imbabazi cyangwa se kumusaba imbabazi, kuko mubana muri abanyantege nke kandi ngo n'intungane bwira 17. Kugira ngo urugo rutere imbere hagomba imishyikirano cyangwa ikiganiro hagati y'umugabo n'umugore. Iyo bitabaye ibyo hakora igitugu kandi aho kubaka kirasenya. Mu by'ukuri uretse abagiye kubana n'umwana ukimara gusamwa nawe n'undi muntu wihariye, ni ikindi kiremwa Imana iha ubutumwa bwihariye mu isi ibinyujije ku babyeyi kandi nta ruhare rufatika bagifiteho. Uwo mwana akura mu nda atunzwe ku buryo nyina atazi. Nyuma y'amezi 9 akavuka, aribwo ababyeyi be n'abandi bantu batangira kumugiraho uruhare. Yamara gukura agashakisha ubwigenge bwe no kuba uwo agomba kuba. We kuko Imana imurema atandukanye n'undi muntu uwo ari we wese, nk'ikiremwa cyihariye. Abashakanye rero bakura buri wese atandukanye n'undi, ariko hakagomba kujya inama no koroherana, buri wese akiyemeza kugira ibyo yigomwa kugira ngo bashobore kugendera hamwe, kugira icyerekezo n'imyumvire imwe mu rugendo rubaganisha ku Mana, kandi buri wese aharanira ihirwe rya mugenzi we. Iryo ryari isomo ry'umunsi. Turabashimiye.